kwiga enjeniyeri kandi wemewe mu rugaga rwo mu Rwanda ndetse no muri East Africa. Ndanezerewe kandi ndishimye cyane. Aya mashuri yubatswe hubahirijwe amahame y'ubwubatsi bugezweho, hifashishijwe ibikoresho bifite ireme kandi byujuje ibisabwa mu by'umutekano n'igihe kirekire. Twitaye kandi ku mutekano w'abazaryigiramo n'abazaryigishirizamo, twita ku isuku n'imikorere myiza, imyigire n'imyigishirize. Hitawe kandi cyane cyane ku mihindagurikire y'ibihe, nk'igihe cy'imvura nyinshi cyangwa izuba ryinshi. Nk'uko mwabibonye hariya hejuru ari amaparafo yayo, iyo muri ano mashuri yandi imvura iguye usanga hari urusaku rwinshi, ariko nka ziriya parafo zirimo isolation, ku buryo igihe cyose imvura yaba igwa cyangwa hari izuba ryinshi hazajya hagumamo temperature n'ubundi yari. Amashanyarazi kandi n'amatara agaragara neza, ntashobora gutera ingaruka ku maso nk'uko bisanzwe ku matara amwe n'amwe. Ibyo byose n'ibindi tutakwirirwa turondora mu ibonera n'amaso bigamije gushyigikira ireme ry'uburezi bwa Ecole Sainte Bernadette Kamonyi, ubwa Diyoseze ya Kabgayi ndetse n'ubw'igihugu cyacu cy'u Rwanda muri rusange. Ndashimira by'umwihariko nyiricyubahiro Musenyeri ku cyerekezo cyiza n'inkunga adahwema guha ibikorwa by'iterambere, uburezi n'imibereho myiza by'abana bacu. Ntaniyibagije kandi nyiricyubahiro Musenyeri uburyo koko mwatubaye hafi mu buryo bwo kuhagaragara hano physical, mu nama mwatugiriye, mbese motivation muri rusange. Nyakubahwa Musenyeri, inkunga n'ubuyobozi byanyu byabaye inkingi ikomeye muri uyu mushinga. Ndashimira kandi nyakubahwa Padiri Diregiteri wacu utuyobora kandi akaba n'umubyeyi wacu hano muri runo rugo, ku bwitange no ku gukurikirana neza uno mushinga kuva utangiye kugera urangiye. Padiri Diregiteri, mubanze mumumpere amashyi menshi. Nyakubahwa Padiri Diregiteri, uno mushinga tujya kuwushyira mu bikorwa twawuteguye muri 2022, ubwo twabonaga ko hano hari amashuri ya gito kimwe yaravaga cyane. Mu by'ukuri nirirwaga ku gisenge ndimo gusana, ariko bikanga, abanyeshuri bagahora bavirwa, ndetse kubera ko yari n'amabati ashaje, yari magufi cyane n'igisenge ari kigufi, abana bamererwaga nabi, izuba ryava, ubushyuhe, bakabura aho bakwirwa. Ariko ubu murabona ko rwose muziga neza. Nyakubahwa Padiri Diregiteri rero, ndabashimiye cyane, ubufatanye bwanyu bwatumye akazi gakorwa neza kandi ku gihe. Ntawakwibagirwa bariya bakozi bose, bariya bunganira abakozi, abafundi, abayedi, abatekinisiye ndetse n'abandi bose bagize uruhare muri uyu mushinga. Umurava ndetse n'ubupfura byanyu byabiranze, ibyo byagejeje kuri ibi byiza tubona uyu munsi, kandi ndabashimiye by'umwihariko, mwarakoze cyane, babahe amashyi namwe. Ndashimira kandi by'umwihariko abandi bayobozi b'ishuri, harimo disipurine, ba animatrice, ba perezida bose mureba, harimo badufashije cyane mu mutekano w'abantu, bakadufasha, n'abari abakozi bunganira n'abakwizeye bose. Abarimu baradufashije kutuba hafi, nka duwaye w'abarimu na abarimu batandukanye bacaga hano baduha kuraje. Ukumva koko ko ari ibintu bizashoboka. Ndashimira kandi by'umwihariko abantu twafatanyije. Viatori ndabona ntamureba hafi, ariko ndamubona hariya. Igira hano imbere bagushimire. Chef uriya yari storekeeper, akamenya ibikoresho byose by'ahangaha, akamenya n'abakozi bose. Murabona ko hano ari hanini, ntabwo umuntu yari kubyishoboza. Viatori, mumushimire cyane uriya mugabo. Ndashimira kandi na Manuel, nawe ndabona atari hano hafi, nawe yaradufashije cyane. Ndashimira kandi by'umwihariko kampani yitwa Emujeta Company Limited y'uwitwa Masumbuku Thierry. Niyo kampani ya supervision yaduhaye kampani ye, iradufasha muri surveillance kandi yabikoze ku buntu. Murakoze cyane, tumushimire. Ashimira kandi na kampani niyo naryujuje Construction Company, ari nayo mbere y'umuyobozi mukuru, nayo muyishimire. Ndangije rero mbashimira mwese, cyane cyane nyiricyubahiro Musenyeri. Munyemerere nikiri aha ngaha kandi nsaba ko aya mashuri azabyara umusaruro, akigamo abana benshi, bityo École Sainte Bernardine 27/01/2026 twamanika kino cyapa.